Hello guys, mumeze mute, mumeze mute? Uyu munsi rero nagarutse ngo mbereke code ushobora kuba wakoresha kugira ngo phone yawe ikomeze ihamagare nk'ibisanzwe. Hari abantu bafite telefone zidahamagara, uhamagara bakakubwira ngo "Call ended". Hari n'uhamagarwa nawe, uguhamagaye nawe akabona ko ari call ended. Uyu munsi rero naje ngo mbereke code ushobora kuba wakoresha ukaba ibyo bintu byava muri telefone yawe, ugakomeza kuyikoresha bisanzwe. Mbibutsa kubanza mugakanda subscribe, like, share and comment. Uramutse wakunze ibiganiro byacu duhora dukora, uzaza muri setting yawe ya telefone bisanzwe, mu ma application, uze ahangaha muri hano usanzwe uhamagarira. Numara kuhaza, ni ukuvuga ngo hari ukuntu ujya ukunda guhamagara telefone yawe ugasanga iratarutse, cyangwa se ugasanga bakweretse call ended. Uburyo bwa mbere ngubu: uzabanza uze ukande ahangaha, ukanda *31#, wemeze kuri simukadi yawe baguhamagaraho. Icyo gihe rero bizaba birangiye, bizaba bivuyemo. Kandi ikindi nkwereka ko ino code uramutse uyishyizemo ukabona ntibikunze, ugahamagara ukabona ntibikunze, cyangwa se bakaguhamagara ukabona ntibikunze, ufite kuba wagaruka ugakanda #002#, ukemeza kuri ya simukadi yawe. Ndabashimiye mwebwe mukurikirana bino biganiro, mbibutsa gukanda subscribe, like and share, kandi utibagiwe na comment.